nzovu wabaye iki hano ku ntago mana yanjye siri kubaza ni umukobwa wansomye asa nk'undumaho gatoya ariko urabona byahereye doing the things that I never would know. Boy, please, don't get me dirty. Love on me. Love on me. She can't. ariko mwagiye kwipimisha twavuye sha ntaho mwiteze gusanga uri muzima yabitabaho yabitabaho ndi muzima seri ashaka ko abagore ndabasigaranye hari undi wawe witwa Nuza nawe ninjye yamamagaye nawe arambwira ngo yakamwa nashatse mu nzu ngo watese tukisungana ngo yakakwaje mwese yitwa ndida Sifu Nuza wandi twe kurarana muri roje mfite umugore wandi nahaye 30 nawe muri kumwe Kevin ninjye ugiye kumusiga hamwe na kakandi watikuye keza naguriye ibinyomuro n'amantuza Sodoma yose ubu ni yanjye niba shaka banyice ntabwo yakagiye kugira amafaranga nagwa burushete 25 kuri senyisa nanga burushete 500 burushete 25 kuri senyisa 12,500 12,500 kuri zeto burushete reka nanjye nkubaze ikibazo ngomba ndagusubiza okay indege ivuye i Kigali hano mu Rwanda igiye Bugande itwaye abagande n'abanyarwanda igeze hagati ku mupaka w'u Rwanda n'abagande iyo ndege yarahanutse abarokotse babashyinguye hehe nyumvira nawe ari kugira ibibazo by'ubugoryo kweri hakundi wanyweye biki ukuva kwa nyweza marite cyangwa n'ibindi bintu banyweye iyo ni marite abarokotse se babashyinguye babashyinguye rusororo ubwo abagande n'abanyarwanda babazanye babashyingura urusoro nose abarokotse ko bari bazima barokotse bashyingura abantu bazima bavuga kandi mwana wanjye no tujya Sodoma saga konje oya yambaye abogisi umugore yamugura ubona gashi uziko mbere yakayambaraga ipano yonyine oya urafutije ukuri ntabwo yajyaga yambura iyo twaranaga yigeze kundwaza ku mupapa w'umunyamerika bitamugisha so nyabiri umwanya nawe nagitafu cyongereza cyangwa igifaransa agira akabivanga kazana mu Kinyarwanda kandi uzarubivanga ni cyongereza gusa strictly English speaking English nunza ni igishimba kwa seri n'ubivanga wowe no ufite ikibazo kwaje nyabiri good morning urambye ngo waramutse good morning morning sinabivuze good morning too good morning too how are you okay I'm okay mama oriki muzungu Amerika yes I am speaking Kinyarwanda ariko mu rugamba rw'icyongereza ndi kiragi